Uko wakwirinda stress, uburyo warwanyamo stress, ni uko wajya witabira ibirori, gutanga impano, guhabwa impano bituma uruhuka muri wowe, utuma mu mutwe wawe hakomeza kuba hameze neza, gutekereza neza, biguhesha imitekerereze myiza, bituma bikurinda gusaza vuba kubera ibyishimo, ibyo byose, imyidagaduro, ibirori, impano, kuzihabwa, kuzitanga, ukajya ujya ukora imyidagaduro, siporo, bikurinda kugira stress mu mutwe, bikurinda gusaza imburagihe, bituma uhora uguwe neza, bituma muri wowe ubwonko bukora neza, utekereza neza, imikurire y'umubiri ugahora ufite umubiri umeze neza, ufite imbaraga, wumva uguwe neza, ntibigutere kurwara bya hato na hato. Aha ngaha rero mujye mwisanisha no guhura n'abantu benshi cyangwa se gukora siporo kenshi, wirinde ikintu cyatuma ubabara, uhangayika, kuko iyo uhangayitse urarwara bya hato na hato, uhora kwa muganga, ibi rero mbabwiye bituma udahura na muganga bya buri kanya, guhora mu myidagaduro, gusabana n'abantu, aho batanga impano, ibirori, hose ukajyayo, siporo nyinshi cyane.